Ndagukunda ni ukuri kw'Imana. Akunda ibisiga. Ngaho nyumvira, ni ukuri ubu se akundana n'umuntu ubu se ndagukunda umbwire nabi. Ariko abahungu b'iki gihe mwabaye iki? Umuntu agukunda uri Basi umukarani, basi ngenda atitaye apfukamye ku kazi basi. ukora, Ni ukuri warangiza kw'Imana. ukaza uzana ubugoryi. Ma ntuzongere no gukinisha n'undi uwo ari we wese. Basi wagize umutima utabara. Ntuzongere no kumenyera, na nimero zanjye uzisibe, n'ifoto yanjye uyisibe, icyamuzaga nawe cyose ugisibe. Nta kundi nyine. Uri kumva? Wagicucu. Ariko ubu ndi igicucu koko. Ariko Mana, anyereza umukobwa nakunze, Mana. Ko mbona mumpagarika, bimeze bite? Njye mfite aho ngiye, bimeze bite? Ko mumpagarika, bimeze bite? Ugiye he? Njye mfite iyo ngiye. Ugiye? Sister, ubundi wowe ntitwavuganye? Ubundi ibintu ntitwabishoje? Twashoje iki? Ariko se noneho naragenze ndabona none se ubundi uri kumbaza iki? Kumva ntacyo ndi kukubaza. Ubu ntacyo Nyine ugomba reba igihe kumbaza. gishize. Ntacyo ugomba kumbaza. Aho hari ideni ngufite ngwishyure? Ugiye he? Mumbese. Genda Ase, gake mumpe hasi akayira. wamungu, kuko ntavuze niyo mpamvu uri kuzamura izosi. Ariko se noneho Kuko ntavuze ngaho niyo mpamvu uri uvuga kuzamura akavugire mu ihembe. Ubu se uri Ihembe Ubu nawe. ubu bag ujyanye harimo iki? Sister, Cyangwa utamenyera. Agapira karacuyutse, ubukweto bwa nta Tansiyo, kigenda, tansiyo. n'isura ya ko kirisito ni aho asantu bagosha ingagi nawe. Tansiyo. Tansiyo nawe. Ingagi ngewe urabona ndi ingagi? Uri ingagi maze nta soni kwirirwa kwicundebera ku bantu, kwicunda gusa. Wari uzi ko se yari jerekani ujyanye kuva muri kwicundaho? Ngaho mukore icyo mushaka. Wari uzi ko ari umukandara Mukore uri icyo mushaka kwicundaho? nyine. Ngo dukore Mukore icyo icyo mushaka. dushaka. Nshaka kurya. Zana amafaranga. Eba ye. Agiye kurera umwana, ntabwo wumva se? None wari uzi? Ngushaka. Wari uzi ko se uri kwicunda kuri matera? Wari uzi ko uri he? Gutya. Mukore icyo mushaka. Zana amafaranga yo kurera umwana, ntabwo wumva ikinyarwanda? Njye nateye inda se? Cyangwa nta mutwe ufite? He, ubwo noneho wateye Ngende iki? mubaza abababyaye. Abababyaye kandi ariwe wateye inda. Ah, garuka, garuka gake. Ako se mwabaye Umva, mute? reka nkubwire wa muhungu we Urajya. rero, Umva. udakoza agati mu ntozi. Nanjye Zana amafaranga tubipfe yo nanjye kurera tubipfe umwana. nanjye wanjye tubipfe. Akabahungu Uri utwo kumva? utwo bamaze Ariko se kwigira. Aka gakapu hano Rekura. tuzakagira. Rekura. Rekura nawe. Rekura. Ngaho nkubita. Rekura. Ngaho nkubita, Ndaza. ukingure imiryango ya gereza we, ngaho nkubita. Ukubite. Hey, twakwihoreye igira ngo urayazana amafaranga, urazana indezo. Neza hano njyebwe urabizi nta n'umwuka noneho nkifite wo kugutaho. Mwampaye amahoro nkigendera, mwampaye Natwe amahoro. rero yaduhe. Wayaduhaye. Gusetsa. Ushaka amafaranga, nta kindi yo kurera umwana, nta kindi kandi buri Wazanye kwezi indezo uko nshatse ukigendera ikintu, ugakomeza aho ukampereza ugiye. amafaranga. Urajya he? Garuka Nta hano. hantu Zana ujya, indezo. nta hantu ujya, banza uduhe Zana indezo. amafaranga. Nazana Banza indezo. uduhe amafaranga, nta kindi kintu dushaka. Zana indezo, uri kwiruka ujyayo urararama, wayareka kurarama. Zana indezo, gira vuba. Mbabarira. Ibeshye. Mbabarira. Nta niyo nagusubiza. Mbabarira. N'uwo mupira urawukuramo. Tutarapfa. Agenda wambaye ubusa. Kandi ni Rekura. Ase mwandekuye, mwandekuye ariko. Zana aka gakapu n'ibindi urabizana, n'uwo mupira urawuvanamo. Ase wandekuye. N'uwo mupira urawuvanamo. Ubundi ijya murirwa mukina nanjye kubera iki? Tugenda tujya araguhindeza, umenye ko hari iwacu natwaye telefone. Umva nyine Telefone izarera umwana, telefone izarera umwana. Ah, telefone ntabwo izarera umwana. Mumpe ibintu byanjye. Ibiki se bagu ibiki byawe? Mutamaye ibintu byanjye, nanjye ntimumva ahangaha. Tuzagutera no muri ghetto ahantu uri. Hose. Nanjye ntimuva ahangaha. Tujya kujya tubwira nyir'ibyondo ko afite ufite umugore. Umwana afite se uramuzi, uzagenda umumuhe. Kandi se ari wowe? Atari wowe, ni wowe. Ubundi se wowe twigeze Oya, tunamenya? ngize n'amahirwe aramutweretse, iyo yari yaranze kumutwereka, noneho ngize amahirwe aramunyeretse. Njye umva nkubwire, Noneho mumpe umusaza ibyanjye. wanjye Mumpe ibyanjye. azagucamo uduce Mumpe duto. ibyanjye. Ibiki? Mumpe ibyanjye. Ngaho isaze, isaze, isaze. Mwamaye ibyanjye koko. Baguha iki? Genda. Ngaho shogoshera iyo wari ugiye. Basi, Umanuka iyo wari Amafaranga ugiye. cyangwa nguhereze ibyawe? Urama Zana amafaranga indezo. cyangwa ntayo? Tuguhereze ibyawe wigenga. Wikiraramishwa witekerereza ibintu byinshi wakabaye waratekereje. Basi se mwamaye na simukadi? Simukadi y'iki? Ubu ngubu rero ufite. utundi dukobwa Wasanga ufite utundi turaya wirirwa uhamagara Wirirwa utubeshya. buri munsi buri munsi. Ubabeshya. Aho kugira ngo Ndaho ubeshye. warante ndanze no kuyemera. Ibyo rwose byararangiye. Ubyibagirwe. Byibagirwa. Basi mwamaye na simukadi basi. Yiki yiki. Basi magakapu ngiye bari ba. Iki harimo ibiki se ubundi? Harimo ibiki? Harimo Se ibiki? umuntu w'umuhungu agendana Ubundi agakapu hano, ni ugendana ibyawe by'umwana ibyawe. birimo. Hano harimo ibiki ku buryo Wowe ugendana ibyawe, uri umugore. Kuva ryari ukuntu uri umusore mwiza utekereza neza byakugendekeye? Mani, tekereza utange indezo, nurangiza ugende. Uri kumva? Ntabwo iki ngiki ntabwo ari igicuba wari uri gucundagushura. Iyi ni si matera nshyashya wari ubonye nshyashya ku buryo wayirara uyicundaguza. Ndigodora njyewe. Tanga indezo. Ndigodora. Basi ngenda bapfukamiye. Ntabyo gupfukama. Uri gupfukama mu muhanda. Mumpe na Uba widutera impuhwe. Mumpe na Widutera simukadi. impuhwe. Impuhwe ziba kwa muganga Canga. honyine, ni ahandi. Cano cano. Uranyura hano. Ese ubu ngubu ni uko abakobwa mumeze? Cyangwa tugukomere. Niba se kuki mumeze gusa? Uzi se kata umukome niyo aragenda buriya tumva atabona. Ushaka Nibyo ndeba uri gushaka, ushaka kugenda urira. Nibyo ushaka. Ushobora kuca hano. Ntarebe, mukora icyo mushaka, none se nabigira gute? Rero ucaho ugende mu mahoro. Genda. Ibya telefone n'ibibaga byo byibagirwe. Ubyibagirwe. Nzayitwaramo ibyawe by'umwana Fata wawe. nkaho tutigeze duhura, uri kumva? Genda kandi. Manu cyangwa Ese mwagiye mwa Manuka, manuka, genda genda. Mana we, mana, mana, ubu se koko nawe undebere, ubu se umutini nzawuzirike? Mbega abakobwa b'iki gihe! Telefone yanjye nguze ejo bundi, agakapu k'abandi bari bamaye ngo njye guhahiramo. Ubu se koko ibi bintu ndabigirana? Baba we, birankubise ibitugu byose, baba we. Njye ndashaka yuko umfasha, sibyo? Nk'umunywanyi urabizi, urabizi neza turi inshuti, urikumva? Mani, hariya mfite inyana y'imbwa y'umukobwa. Ejo bundi twarahuye, banshakira mu ijosi ari babiri, bantwaye telefone n'agakapu, mani. Ariko amakuru numvise nuko ntawamuteye inda. Ariko njye namuteye inda se? Akoze umwana jama, njye reka nkubwire, ako wowe uratera inda umwana w'umukobwa, waba ufite ikimana? Njye urumva ibyo bintu nabikora, mani? Ni amagambo ahwihwiswa gutyo, ntago njye namuteye inda, mani. Ntihaboneka gihamya. Ariko se nawe ubu ni wowe ugiye kumfasha, mani? Oya, ngiye ikintu ngukorera n'inshuti yanjye, ndagufasha kuziheba, ariko Eh. si ubu ntabwo wari uzi siyo namba yazo. Ariko mani, njye reka nkubwire, njyewe ikibazo mfite nicyo, mani, telefone y'abandi. Ibaze ko bosi yari ayimpaye ngo ningende ngo njye guhaha, ariho nishyurira amafaranga, none barayijyanye. Nese ubwo urumva ari nkaho Ubwo ahubwo wabigenza gute? wagiye mu buraya barazikwambura, none urimo Oya, ntabwo ari uburaya twahuriye, mani, hariya hepfo ngiye Kandi guhaha. ndakuzi, amakuru bambwira yuko ngo usigaye urinda muri izi karitsiye, ugenda utari abakobwa b'abandi. Kabisa. Nta bakobwa, ariko kubizi neza, mani, umuntu yashyukwa nta giceri afite. Byabiterwa n'umurengwe. Oya, ntago nari Oya, ntacyo, ibyo tubyibone. Ntago Njye ngiye nariye ngo kugufasha, mpage. ngiye kugufasha, ndakora iyo bwabaga tubahige, wenda niziboneka uzayibona. Ahubwo se umva nyine, si nguriya se arazamutse, ni uyu nguyu uzamutse. Urumva aho ukuntu ibintu bigiye kugenda, sibyo? Agomba kubidusubiza, kandi ngenda kwemerera akantu. Sister, biteze. Umva se. Oya. Umva. Ni ibiki se ukunda? Nyine ngewe ikintu nshaka ni iki, uri kumva? Ubundi ngewe sinari nzi yuko wagira ngo ni Imana yabinteguriye yuko ugomba guca hano. Murekure twumvikane. Nta kuntu Humura, ntabwo wabivuga se yaguciye. wandekura. Ntabwo ubizi se? Nyine Mpereza. ndekura. Mpereza nyine. Mpereza iki? Mpereza. Njye hari ikintu Nta kindi nshaka kumvana nawe, mpereza. Urabizi ibyo Ntacyo. wajyanye. Murekure tubanze twumvikane. Nyine ndekura. Nindekura akiruka. Oya, niho ndi ntabwo busigarane se. Yakwiruka ute se? Yakwiruka ute? Urabona yancika, afite amagara. Koramo mpereze. Nkuramo iki? Koramo mpereze wowe. Va. Sobanura. Koramo mpereze. Mufitanye ikihe gahunda? None se ubwo ko muhagaritse? Wowe urashaka kunyina ku mubyimba? Mpereza mo sense. Ngo wamutwaye telefone. Reba yewe, urisetsa n'amenyo wanitse hejuru Urajyambere. nk'amabyi y'itumba. Mpereza, gira vuba vuba, mpereza, urancikira uyu munsi naje. Mubyare none hasi muguhe niba ushaka. Umubyare? Mpereza telefone yanjye wajyanye, mpereza agakapu wajyanye, mpereza vuba vuba. Wowe undusha telefone cyangwa? Umubyare se njye ntera inda? Mureke Usaba amagambo, se? mureke amagambo tubanze Ukora iki? tubisobanure. Inda ni inda no n'isi yayiguteye wowe, watewe inda n'isi. Njye naguteye inda? Genda njye wowe. Gabanya amagambo, Urabizi tubanze neza. twumve ikibazo. Mpereza, nta kindi hakoze ko mbona Umva, ushaka kundusha tuza amarere. Tuza, tuza. Nta kindi nshaka kuvugana nawe, mbabarira umpereze telefone y'abandi. Reka tubanze twumvikane. Ibyo byo kuza ubwira ngo naguteye inda, urakayiterwa n'agase. Mpereza. Umva, aratambika. Uraseka, nta kintu urabona, uretse uraje wabibona. Yaguteye inda? Yanteye inda, ndayimubwira yanga kubyumva, urumva? Ufite gihamya? Si wowe ko numva utangiye Nyine ufite kuncika gihamya ko yaba ari wowe wayiguteye? None se Uzi urumva ko iyi misatsi nayikwega nkahita ikanarangira. Oya. Urumva Gira vuba, mpereza. Ah, genda gake. Kandi ibintu uri Batagufunga, gukora- musore we. Wikisobanura wowe baba we. Ume gukubita umugore Ya baba we, ni mbega amakosa. mbega Aho gukubita ingege. umuntu utwite. Nongere n'akantu na gato kari bumve. Njye ntago ntinya gufungwa rero, ntago ntinya gufungwa. Utinya iki? Telefone urava aho uyimpaye, uri kumva? Njyewe? Umva se. Umva, etonde, etonde. Twumvikane. Etonde utankorogoshora. Oya, uretse, gabanya umujinya, nahita gabanya nkukoza umujinya, ibicu gabanya jyewe umujinya. nabaye. Gabanya umujinya. Urashaka Gabanya kuzana umujinya. urashaka kuzana ibintu Ufite by'abagoryo. imbaraga. Uraretse urunwa hejuru. Noneho niyo mpamvu Ndabihora, wazanye mugenzi musore. wawe, niyo mpamvu wamuzanye. Ndabona mudashaka ko tumbunga. Umva. Ndabihora, musore, hafi. Uranzi wowe, uranzi. Niba Hafi. Uranzi wowe. Hafi, batagufunga. Uranzi wowe. Hafi. Mpereza ibyanjye, mpereza. Asi uransaba iki? Mpereza ibyanjye ubundi ntabwo. Nta kintu cyawe mfite, uri kubyumva neza? Uretse umwana wawe, kandi urinda amezi 9 Jewe mubyare mukuzanire. Atwite ibikeri. Mpereza ibyanjye ngewe. Sister, mva nkubwire. Bihora, mushomba, ngo nibabafunga. Nanjye telefone nayibona. Umva sister, go. Mpereza telefone yanjye. Telefone udatuma bayijyana man, jye nayo musa naramuka. Hafi. Umva se. Hafi, udatuma bagufunga. Amano uzira utumye umuntu. bayijyana. Telefone ntabwo iruta. Ako se bamfunga gute Hakurya bana? bagufunga ujye kumara imyaka Ndaje 30. ndamufata. Oya. Byihorere.